Wamwemereye ukamwizera, ubuzima bwawe, ubugingo bwawe ukabushinganisha muri we, ni ukuvuga ngo mbese uba ubaye icyaremwe gishya, kandi uba wakiriye ukundi kubaho kudasanzwe, ukundi kubaho kwiza guturutse kuri Yesu Kirisito. Bigaga byose byari bigufiteho amagambo, byose urabishaka ukabibura. Bishatse kuvuga iki? Petero, ubwo marayika yamubwiraga ati: "Byukana ingoga ugende," iminyururu yabyumvishe bwa mbere. Ibikugose byose bibasha guhita byumva icyo Uwiteka Imana akuvuzeho n'icyo agushakaho, bikabyubahiriza. Iyi minyururu uko yari imufashe yose, uko yari imuziritse, yahise inyerera iragwa. Mbese abasirikare nabo nimba baraguye ikinya, nimba barasinziriye aho bahagaze, simbizi, ariko bo bose ntabwo bamenye icyo marayika akoze, kubera imbaraga za Yesu Kirisito ziri muri Petero. Yakiriye, yizeye Yesu Kirisito mu buzima bwe no mu bugingo bwe.